pastor antu bavuga bati uyu muntu yaza ataza umushumba wacu pastor wacu rwose k'Imana yamuhaye abana kuryohe bw'urugaru uryohe bw'urugo aboze n'uryohe bw'umugabo aboze yakirere yabana agashingira kituriza uzana umuntu itakugishije inama ujye umenya ko yanagutandukanya nawe nta yindi nama ikugishije so rero umuntu nakwanga kubera ikinyoma yamenye ukuri akagaruka uzahita umushyira mu cyumba bikamo birahure bimenetse mu rwego rwo kumuha message ku kizera n'inkirahure isi yuzuye ibintu dufite abantu benshi ku isi bazatubeshyera bazaduhimbira so rero umuntu uza ku buzima bwawe yakumva ikinyoma akagenda ejo yamenye ukuri akagaruka n'ubundi azakomeza kuba muri urwo rungabangabo kuvuga ngo abantu ngo bari kuri njye ngo baraje baragenda bo nta bantu ngira abantu bafitwe n'Imana kandi nzi ko uw'Imana ishaka gukoresha ikintu kidasanzwe ku buzima bwa Mutesi bo nubwo yansanga ndi kwivuruguta mu byondo ntabwo ashobora kuva iruhande rwanjye si yashize bimwe mu bintu byabaye nk'ibibabaza abantu cyane mu bagukunda ni namajwi namajwi bumvishe ndetse arimo n'ijwi ryawe ntago ndi buvuke mu mazina wende uwo ari muravugaho ayo majwi bayumvise bisa nkaho habaye ikintu cyo gusubizanya ushobora na rimwe kurangiza umuntu Imana itararangiza igihe atari nawe wamutangije ntushobora na rimwe gukuraho umuntu Imana itarakuraho igihe cyose Imana igishaka umuntu ahantu ntacyo isi yakora ngihamukure kandi igihe cyose Imana itagishaka umuntu ahantu nta kisi yakora ngikomeze hamwicaze nubwo wakomerwa amashyi n'isi yose Imana itagushaka ha hantu yubwayira ikanda buto ukahava nkunda uza kumbwira ngo mute ntibizongere cyangwa wabigenza gutya cyangwa gutya na gutya kunengwa nibyo pe ariko igihe cyose ntabwo abantu bose hari no kunenga akunengeramo yifuza ko ariyo message ya mbere yakabaye guhaye mu buzima bwe ko kunenga kandi waramara zigihe kinini afite nibindi yagushimira hari mu hanuzi buvuga yuko Imana igiye kugushumbusha igiye kugukubita umugabo mwiza ngo uruhara umuntu nahanura ubuhanuzi avuga ko buvuye ku Mana wirinda kubukritika ahubwo kuko Imana ari papa nkaba najya kuganira na papa nigeze kwihitiramo ni ubushake bwayo cyangwa kwihitiramo nigeze kwihitiramo ntago nzabyongera uyu munsi ntago nihitiramo ibi singe ugena ibimbaho kandi simfite ubwoba bw'ibihe n'iminsi kuko bigena turaziranye ni papa so singe ugena ibimbaho mbaye mbigena nakabaye naragumanye ibyo nagennye bwa mbere akunyine ntibyakunze so rero uyu munsi wa none iby'Imana ishaka aribyo bizabakora imuteze na comments nagiye mbona nyinshi muri za nkuru nagiye mvuga mu biganiro n'abantu bagenda bavuga ati Mutesi yaratuye ahantu heza kandi kuko umpasta utuye ahantu heza pe utuye ahantu heza ariko bakavuga ati se iriya nzu nziza etaje imeze kuriya bamwe bati yayishyurirwaga abandi bati yarayubatse abandi ibintu byinshi bikavuga kimwe mu biganiro byawe mperuka kubona cyari kirimo indi nkuru itari nziza ndimo ndavuga icyo wivugiraga pana byari navuga byo ku mihanda yuko nyuma y'ibyago byari bikubayo byo kubura umushuti wawe hariho n'uburwayi ninjiramo hano hari ibintu ntabonye kandi kera nabonaga n'abantu bazi wawe babonaga hari amafoto ntawe unyamanitse harimo amafoto ya nyakwigendera icya kabiri nabonye impeta nabonye impeta ntago ndi buze kugaruka kuri uwa muzungu bavuze hari ariko ndi buze kwibariza iby'impeta kuba nta foto ya nyakwigendera Rusagara ikimanitse muri iyi nzu byaba ari ikimenyetso cyo gukira cyangwa no kwivura twongeye kubasuhuza twongeye kuba
shimira aho muri hose mukurikira nkunda gospel no mugisha namwe kubagira turabasuhuje nge nawe turi kumwe bose yaba Pastor Mutesi muzi cyane cyangwa se mwanamenye mumenyire hano kuri nkunda gospel ndetse na cameraman turi kumwe twese turabasuhuje twongeye kujya mushikomeye cyane nyuma y'igihe kitari gito sinarebye neza ariko rwose menya n'umwaka wenda kuzura aje mu gihe kinini cyane tutabonana na pastor no kuri pe none sungu ariko nameze ajya kuba menshi pastor karibu cyane kuri nkunda gospel iwanyu murakoze cyane imana ibaho umugisha iminsi yashize hari ibiganiro nagiye nsubizaho kanisegure ku bantu badukurikiye hari ukuri nyine tujye tugarura ibiganiro bitewe n'ubutumwa burimo n'igihe bwavugiwe ndetse n'ibiriho kugira ngo abantu bongere babwumve abantu bakagira ngo twaganiriye rwose Mutesi ntaho nari namukuye nibyo twari twaraganiye mu minsi yashize ubwo abantu bagusubizaga nkaho uri live babyumvireho ariko bamenye ko ubutumwa buca kuri nkunda gospel rwose urabusoma kandi nabagukomezaga mu bihe wari urimo uracamo rwose ihumure ryabo batangaga bararyakiriye uri mu bantu rwose basoma comments kandi bakanasubiza so kuri nkunda gospel zo ndazisoma cyane oya rwose ntago ari hose nyasoma comment yeah kubinyamakuru bya gikristo ubundi niho nsomera comment gusa wow ariko ibindi bisanzwe se nyasoma ama comment yawo buriya rega umuntu ashobora kuba afite ibintu bibi yarangiza akabiguhaho nayo warangiza ukabibika ukabitwara fast ibyo baguhaho kari byinshi umenye uvangura ibi oya umuntu arinda umutima bo iyo ibyo baguha kari byinshi buriya ari bigarukira inyuma y'urugi hari n'umpa akagira ngo hari ibyo ubona thumbnail gusa se n'amafoto ntufungure ngo ujye kureba kare nese mu kanya ntumbwenge ibintu wabonye kuganireka nta nubwo ibingibi mbizi umuntu ararinda ukamenya ibyinjira ukamenya n'ibitari bwinjire pastor narindi kukwakira kuri nkunda gospel abantu kwa ibonye urasa neza pe urakoze cyane uri kubikesha iki n'ubuntu bw'imana nta kidasanzwe kiri hejuru y'ubuntu sinzi hantu turi buze guhera ariko reka dutangirane n'isengesho nubwo dusa nk'aho twatangiye imana iradufasha kutuyobora uwiteka mana igira neza mana ishobora byose tugushimiye kuri uyu mwanya mwiza kandi tugushimiye ko ngiye kuduhuriza muri iki kiganiro cyiza turasenga kugira ngo ukiyobore mwami guhera gitangira kugira gisoza kandi abagikurikiye bagire byinshi bungukiramo urinde indimi zacu mu byo tuvuga ibyubaka abadukurikiye tubisenze gutyo tubyizeye mu izina rya Yesu Kristo amen pastor umeze ute ndamahoro ndashima imana nyuma y'imiyaga nyuma y'imiraba nyuma sinzi niba ubu ngubu ari nyuma cyangwa niba ari hagati ariko njye nkurikije nkubiri ibyo nabonaga ubu njye ntabwo ko ari nyuma wenda uri buze kutubwira uko ubifata niba ari nyuma cyangwa niba bigezemo hagati cyo niba wenda hari n'ibikitangira tutazi bisa nk'aho ibyo biri gutangira indani mu ibanga ariko uko bisa kose ubu umeze ute bigeze ndashimira imana cyane kandi nyine nkunda kubabwira ko isi ntabwo izigera iba ijuru turimo nk'isi kandi tukayibeshwamo n'ubuntu bw'imana kuko yesu yavuze ngo nimuhumure nanesheje isi yahawe ubutware mu isi no mu ijuru turi mu isi nk'abantu bakiriye ubutsinzi buturutse mu kunesha kwa kristo ariko ubundi isi tuyirindirwamo n'ahantu yesu yavuze ngo singusabye ko ubakuramo ngusabye ko ubarindiramo umubi so rero ntihabaho nyuma ntihabaho mbere ntihabaho iki kuko ntabwo satani arihana twumve ko yatuye ngo nawe ngo yakire agakiza ntagira konje isaha yose arakora nta na rimwe rero umwana w'imana agomba kwirara satani ntabwo abahagaje intambara ze ziba zikomeje ariko kandi nta na rimwe tugomba kwiheba kuko igihe cyose tuba turi mu butsinzi twaratsindishirijwe duhorana intsinzi buri rugamba rwose turureba nk'uruzarangira
dutsinze tuba tubona ari umupira warangiye kandi ukarangira dutsinze ko umupira warangiye ukarangira abantu batsinze ntibyakubuza gutsindwa mu gice cya mbere ntibyakubuza gukora amakosa ntibyakubuza ko uhabwe ikarita y'umutuku ariko umupira utararangira rero uburyo urangira urangira ni intsinze bivuze ko igihe cyose umupira utangiye mu buzima bwawe ubwo ndi kuvuga bya bindi bitandukanye n'ubana nabyo utangira ni intsinze mu mutima wawe ntangira ni intsinze mu mutima wange umupira wararangiye turi kurwana turi gukina wararangiye kandi warangiye dutsinze pastor ko niko kuri ku mutima cyangwa n'ukuri kuri ku mutima wange n'ukuri kuri ku mutima wange nta na rimwe umuntu ufite imana nk'umutabazi muri we umuntu ufite ubuzima bwa Kristo muri we nta na rimwe ajya yatura gutsindwa ahora yatura ko ndi umutsinzi ndetse no kurushaho kubera ko ni muri Kristo ubuse mwahagara muri Kristo katura ibidashoboka waturi bishoboka n'icyaba cyose kigaragara nk'intambara n'ibiki ku buzima bwawe nibyo Imana itwigisha ni ibintu Imana itwigishanya urukundo Pastor mu uramutse tuvuge ibintu tunyura mu munsi kundi ari nk'igisirikare cyangwa se ari nk'ikosi turiho ubona akurikije ibintu bikubaho n'ibintu agiyucamo nubwo hari uwo nayo mu minsi ashize turi kuganira ntabwo mvuga ibyo ndavuga ibye ariko aravuga ati ibi ngibi ni rusange ari n'uwo byabayeho nk'inshuro icumi kurusha ibyanjye ariko uyu munsi turi kuganira wenda ko turi kuganira nawe urebye ibintu byakubayeho n'ibintu nyuramo umunsi kundi bibaye nk'ikosi cyangwa nk'igisirikare ubona umaze nko kwambara iri hepeti urebye rega wasanga nta ni peti nakabaye nambara kuko I'm very sorry ijambo ngiye kuvuga ntagire nyumva nabi kuba wasanga umuntu ari kurwana n'ibintu arusha imbaraga kavuga ngo n'umurwanyi n'umuneshi kuya binesheje ntago nge nabimuhera ipeti namuha ipeti igihe ari kurwana n'ibimurusha imbaraga so ni ukuvuga ngo igihe cyose uhagaze uri guterwa amabuye kumbwira ngo ibuye riguturuka hasi rigusanga hejuru ugaca ibikuba ngo baguteye amabuye aho nyereka yavuye hejuru yawe agukubita mu mutwe ari kureke iriva hasi rijya kugeraho niba warize fizike rijya kukugeraho ryataye ibiro ku buryo urifata ukaba wagira n'imbabazi uri guteye kuko ufite ububasha bwo kongera kubita mu gihorihori rero umuntu nahagara akarwara n'amabuye aturuka hasi akajya kubita akayakwepa ndakayasubiza hasi gutya bakamukomera amashyingo yarwanye intambara ikomeye kuko yarwanye n'ibyo arusha imbaraga nta peti namuha ipeti umunsi azarwana n'ibimurusha imbaraga bimuturuka hejuru ariko ibituruka hasi ntaryo namuha umuntu kandi ikindi nanone kubera urwego wenda rw'intambara umuntu aba agezeho na bimwe nitabyo hasi hari ubirebera we akabirebera hejuru ye akavuga ati yeee biriya bintu bimbayeho bigeze gute akavuga ati mbega urugamba rukomeye ku rwego rwawe ariko ku rwego rw'uri kurwana ntabwo urugamba rumukomereye n'ibisanzwe nta peti ntabwo ari ugusubizamo ntabwo ari murare ntabwo mutesi ntabwo ari uwo nguwo ngo ntabwo ari mutesi nta mutesi sundi ugira ngo ni igiki mutesi arwana nacyo gikaze mutesi ni uko ari umuntu wamenyekanye buri kantu ke kose kajya ahagaragara ariko urebye abagore bafite intambara bari kurwana nazo ziri hejuru zikubye inshuro igihumbi zo mutesi arwana nazo nibwo wahita wumirwa ugatinya none kubera ko njyewe ibintu byanjye byose biri ku gasozi biri munsi y'igitanda biri munsi y'intebe ibyo nari ibyo nanyweye aho nagiye uwamvuze nabi uwantutse wagize gute urumva umuntu nyine agahita abona ari ibintu bikomeye kuko byagiye ku karubanda ariko ndi umuntu w'abantu nakira abantu benshi sibyo numva abantu benshi abantu Imana yohereje kuri jye baririra ku bitugu byanjye abo batumye menya ko nta ntambara zikomeye mfite iyo wumvisha iby'abandi nibwo utangira kumenya yuko nta bintu bikomeye ufite ahubwo ugahita uceceka ntongere no kurira ntabwo umunsi ko nari umuntu ufite amarira menshi ngitangira uko nagiye mpura n'ibintu bikomeye by'abantu warumye amarira meza yageze harakama ndavuga ntari kuzi ko burya ndi umutesi
aha haribi uyu ari kurwana nibi ari kurwana nibi none ntangira kugenda nkomera nkomejwe n'intambara z'abandi bantu so rero nta peti nta ryo nta biracyari bito oya pastor biracyari bito none sungu tuwenda tuvuge mu mazina yabyo kugira ngo tureke no kuva mu migani kuko wenda ni ibyabaye niki ntago twakomeza tubica ku ruhande cyane nubwo wenda we washimye gukoresha imigani ariko umuntu yapfusha nyuma yo gupfusha agasongwa sinzi ijambo nkoresheje niba ritaremereye cyane komeza po noneho bikaba ari ibintu bito cyane ku rwego mbona uri kubivugaho cyangwa ahubwo nuko wamaze gukora nk'urugendo rwo gukira ubu ngubu mbese wabirenze wa tujyane ho kuri cya cyumweru cya mbere cyangwa icya kabiri ntabwo na bon uburyo wabimbajijemo ntabwo nashatse kuvuga ko ibyambayeho bitageze icyo binkoraho bitaremereye no ntabwo aricyo nashatse kuvuga kuba mbashije kubiterura ntabwo ari igisobanuro cy'uko bitaremereye ni igisobanuro cy'uko ubishoboye uri umunyembaraga wo kubiterura ntabwo ari jyewe ni Kristo muri jye aha ya ntabwo umutesi nubona nteruye ibintu ushobora kubinyitirira ni ukuri ntazagira umuntu unyitirira kwihangana gukomera kugira gute weya uri muri jye niwe ubikora yabikorera muri jye rero abantu bakaba babinyitirira nta peti nkwiriye na rito no uri muri jyewe niwe ukwiriye icyubahiro no kubishimirwa kuko niwe ubikora rero kuba nabiterura abantu ntago ari igisobanuro cy'uko bitaremereye oya biraremereye biremereye umutima bigeze gute ni ibintu korari y'igisenye yararimbye ngo ibigeragezo bije mu mbare maze iminsi ifite akagrip ngo ahita abibona ngo byose bikabanza guca ku munzani we ngo ibyo ashimye ko mbibona bikangeraho umuri byose akangisha kumushimira ngiye kubabwira ibanga riba mu bantu bamenye Imana nindi kureba ijambo ushaka gusoma ibanga riba mu bantu bafite Imana muri bo sibyo bahura n'ibintu twebwe tukifata gutya n'umuntu wampamagaraga ngo nisengura cyari kugenda mu muhanda ahubwo none abantu baza nka hano akavuga ngo mana we ukabona babuze cyo kuvuga gusko ntarinzi ko ndagusanga umeze gutya nyifato uwo rero ntagari mutese no ahubwo bobo ashobora kubona mutese ahuye n'ikintu gifite ibiro igihumbi kandi mutese apima ibiro 90 sibyo ukavuga uti n'ikimugeraho kiramwica kumbi washimye ko kingeraho yacyambuye uburemere kiza gipima nkibaba kimeze nkibaba amaso y'umubiri arakireba nk'ikibe gipima ibiri igihumbi ariko ay'umwuka arakibona nkibaba kikaza kigakubita ukavuga utarapfuye ukabona nta n'inkovu katse uri amugore n'umuntu ni muzima ramukore buriya nta bindi binahetse ntabyo byaje data yabyambuye uburemere suko bitari biremereye suko bitari bikomeye suko bitari no kunyica suko bitari no kundangiza ahubwo byangezeho nta buremere bigifite Imana ikintu ukorera umuntu wayo mu gihe kibi muri ibyo byose nuko ishyira ku munzani buri kintu cyose kigiye kumugeraho yarangiza ikacyambura ibiro isika kibona mu ishusho yacyo ariko mu maso y'umwuka kijya kumugeraho nta buremere nkurikije ibintu Mutesi arwanye nabyo kuva avutse kugeza iyi saha nta nubwo yakabaye ari jyewe ariko ni ibintu biza Imana ishaka kubyiheshereza icyubahiro sibyo nayo rero igashaka kwihesha icyubahiro umuntu wese akavuga ati baba we ni ibiki kumbe ni izina ryayo ishaka ko rihabwa icyubahiro none se ubundi tubwizanya kuri Mutesese yabibasha Mutesese yabishobora Mutesese yabinyuramo Mutesese nta n'umunota ahubwo nta buremere biba bifite nicyo Imana ikorera Mutesi bikajya kungeraho yabyambuye ibiro nubikubise n'ukubise ikibuye akavuga ati kiramuhitana akabona cyangeza akabona simpombanye akabona akavuga ati ko se imbaraga zikurahe ntazo afite Kristo ni imbaraga zanjye urwani nta mbara nziza Kristo ni imbaraga zawe
Fatu buji nguaguhaye ngobuguye shibyishimo abyumvise Kristo genda urwanda ariko imbaraga ntaga amaboko bose umunwa si Kristo niwe mbaraga mu byukuri nkushoye mu rugamba ariko imbaraga zawe ni Kristo abyumvise none fata ubugingo guhaye ntabwo ari amafaranga sumugabo sabana sibyise siki buguhesha ibyishimo rero ntaga ibyishimo bya mutese no gukomera kwe bishobora kuba bituruka ku kindi kintu bituruka ku bugingo Kristo yampaye intambara zo ni nyinshi ntizanavaho ariko imbaraga zanjye ni Kristo ntaga ari mutese mutese we nta umva navuga hari ngo nikize habe nta ninusu nta nirobo we yakaba yararangiye ariko nyine naje gusanga wari wabona aka gasimba bita isenen tuno turibwa nshuhuje tijara mu kivandimwe icyo mvuze aracyo bidafite bihuriye n'utwo dusimba birahahuriye cyane birahahuriye kwa tijara turahaba umuntu uzakenera isenen azajyeyo hanyuma hari ukuntu inkoko igacunga ikakabona ikazi kirukanko kakaza kagahita kinjira mu icupa inkoko ikazi gagara iruhande rw'icupa kikadondi gashondika ikagikubita icupa ikagira gukavuta ndi kukareba ngaka nako uturenge iruhande rw'umunwa w'inkoko inkoko ikahera mu gitondo ikananirwa no kujya kurya ibindi kubera kari kukareba nuko rero abantu bari muri Kristo Yesu bameze nuko nguko ibintu byose satana bazingu bikini bikisi kumbi bari muri Kristo Yesu ukurwanya arakureba ugukubitibu yarakureba ugukora ikintu cyose arakureba ariko kiri kuza kigasanga hari ahantu wihisha bikarinda bwira bugacya abatabizi ngo kuri amugora arakaze ngo numuhatari wahe akazi cyo muhatari wahe ukaze nuwamuhishe nuwo yihishe pastor bivuze ko ibintu ucamo cyawaciyemo byose nta kintu cyagungabanyije mutesi w'inyuma mutesi w'inyuma we nuvuga uw'imbere nuvuga umwuka kuko twambaye umubiri n'abantu turi kuganira harimo n'abataramenye uwo Yesu turaza gufata impande zombi ariko nyine baramumenye cyane cyane bamumenyere hano rwose hano ni ikinyamakuru kiyobokamana yeah yego ntabwo rero ngomba gutandukira ngo njye kure umuntu w'inyuma arahungabana sibyo ariko ijambo rikavuga ngo Yesu ko yababajwe no kugeragezwa abasha gutabara abageragezwa bose kandi nanone mumenye ko Yesu tumufite hari ibintu byari butubeho iyo tuba Yesu abataraje ariko yaje ibintu buri buzima bwose Yesu yabayemo bimwe nibyo yashaka kudukiza yarashaririwe ngo adukize ibisharira suko bitatugeraho ariko ntago bigifite uburemere nukuri tureke kwishushanya tureke kubindyarya ndike gushaka kugaragaza isura itariyo sibyo suko ntinjiye mu bihe bibabaje biteye agahinda bigize gute ariko ntibazakubeshya a imana ubaye uri umuntu w'imana uri umwana w'imana usenga imana ugirana ubusabane n'imana ntushobora kwinjira mu kintu nka kiriya Imana itaguteguye itaguteguriye uburyo uzakibamo n'uburyo izabanamo nawe ntago bikunda bo ntago bikunda kumenya Imana nicyo bisobanuye Imana itegura umuntu wayo Imana irakuganiriza Imana irabikubwira wowe nk'umwana w'umuntu kumva ari ibintu bikomeye byakugeraho ntabwo ntago imbaraga zidukura mu byago n'amakuba ntago arizo dushakiramo ahubwo nizo twinjiranyemo rero niyo mpamvu usanga n'ijambo ry'Imana rivuga ngo ivomera amazi azaba ahagije mu gihe cyawe cyo kugotwa ugasaba imbaraga z'ikindi gihe buriya ntabwo imbaraga zakuye Paulo mu zatumye ishira imurekura ntabwo ari umuriro yacanye yamufashe no n'umuriro yacanye mbere y'uko imufata yaracanye umuriro uraka ivamo iramufata ariko umuriro ukomeza kwaka wa muriro yacanye mbere niwe yageze gutya kubita ajugunyamo ariko yamufashe ku gikonjo ntabwo yari kubasha gucana rero ntabwo imbaraga zidukura mu byago no mu bigerageza arizo dushakiramo no nizo twinjiranyemo birakomeye hari izo uvanamo no mu kigeragezo uvanamo ubuhamya
kavanamo no kongera kumenya Imana ufite bushyashya. Yes, kavanamo ubuhamya bushya, kavanamo kongera kumenya Imana, kavanamo ijambo rishya. Nk'ubu rwose mfite ijambo nakuye muri ibi bintu, namenye ko Imana ishobora kuguha kubw'urukundo rwayo, kandi ishobora no kukwambura kubw'urukundo rwayo. Byose ikabikorera mu rukundo rwayo, bivuye mu rukundo rw'Imana. Ibintu byose bishobora kuva mu rukundo rw'Imana, ubona byirabura cyangwa ubona ari umweru, ariko biba bivuye mu rukundo rw'Imana. Nibyo watakaje, ushobora kwakira ibintu kubera urukundo rw'Imana, ushobora no kubitakaza kubwo urukundo rw'Imana. Imana ntijya yibeshya, ntigira n'amakosa, kandi si ingome. Kareka pastor ntategeza ko Imana ari ingome, avuga ati Imana we abantu umuntu wawe noneho pasiteri koko umwimye byishima agire ngo ajye kwishima agire ngo abonye impoza marira ukire gutyo muhekure ntago wabivuga gutyo. Ejo bundi hano haje abashyitsi bambwira amagambo akomeye, barambwira ati pastor ikintu tuje kukubwira twebwe, tuje kukubwira ngo uganire n'Imana yawe, uyibwire ngo mutese hari ukuntu mwari mubanye muri babiri utaramuhisi utaramuha abantu haramuduhereza umuduye nk'impano, wari ufite aho umukubitira, wari ufite aho umuhondera, wari ufite uburyo umwigisha byawe nawe akaza akigisha ntawe abimenye ntawe agize gute, none ubu waramufashe uramuduha, none utangiye kujya umukomeretsa natwe ukadukomeretsa. Ubwire iyo Mana yawe muganira ngo ishaka ikindi kintu yakora amarira ave ku maso yacu, kuko twe ntabwo tuzakomerekanwa nawe, ntabwo bishoboka kuko ntabwo yatuzanye mu buzima bwawe ngo natwe tutangire kurira nko kurira. Ubwo se bari gusanga ngo kubitire mu ibanga niba ari niyo gukubita? Oya, nuko ibanga se riracyahari, ntabwo rigihari. Kera Mutesi abantu bataramumenya hari ibintu yahuye nabyo, yarwanye nabyo, yageze gute? None abantu baramumenye, bamaze kumumenya kandi bamumenya bamwe nk'umushumba, abandi bamumenya nk'umubyeyi, abandi bamumenya nk'umujyanama, abandi buri wese azi Mutesi mu buryo bwe kandi butari bubi, nubwo n'ububi bwashoboka kuko ntabwo ndi marayika, ndi umuntu, ariko si byo nifuza. None kuvuga ngo baragira bati ubuhamya bwawe kera bwari ubwawe ku giti cyawe, ibyo bintu Imana yakunyujijemo yari wowe nayo, ntabwo twebwe twari tukuzi. None se irakuduhaye nabwo kandi ngo yongere igukubitire mu maso yacu, ugerageze uyibwire ko twe tudashoboye kurira, guhora turira intambara zawe uzibanemo nayo, kandi uyitubwirire ko dushaka kidukorera ikintu kiduhoza nyuma yo kwemera ko haba ikindi cyatuma turira. Nyine ubwo narabyakiriye ayo ni amagambo y'abana babwira umubyeyi. Narabyakiriye. Warayibwiye se? Oya, cyangwa byabirimo intege nke nyinshi kurusha? Navuga ko ntayibwiye, bakababara kuko ijambo ry'Imana riravuga ngo udakomeye mu byo kwizera mu mwakire, reka kumugisha impaka. Udakomeye mu byo kwizera mwakire, akira ibyo avuga, mwakira ibintu arimo, mureke no kumugisha impaka kugeza igihe Imana izamukomereza. Ni umubabaro w'abana, ndabyumva, ariko nzi ko ntabwo Imana yari yateguye kubabaza Mutesi no kubabaza abo ngabo, no kuba bakiri batoya mu gakiza. Ndabizi neza ko ijambo riratubwira ngo mwishimire mu mwami, ibyishimo mu mwami ndacyabifite, ntabwo Imana yabinyambuye kandi ntacyantandukanya n'urukundo rwayo. Reka nkubwire Imana niguhuza n'umuntu itakugishije inama, ujye umenya ko yanagutandukanya nawe nta yindi nama ikugishije. Ibintu byose twakira nk'impano mu buzima bwacu biba biturutse ku mugenga wa byose, twitegura ko n'igitondo kimwe yabyuka akabyisubiza. Nene si Umutesi ararusha iki Yobu? Uzi seve ya Yobu? Yari umukiranutsi utunganye wubaha Imana akirinda n'ibibi. Iyo se nari nayigira? Iyo ntago ndayigira, ariko igitondo kimwe nta kibazo na kimwe afite, ari umugabo mwiza ukiranukira Imana n'abantu, nta cyasha agira, nta mateka mabi yamubayeho, nta byago yawe nabyo bindi bamwitirira. Igitondo kimwe habaho ikintu kimeze nk'ubufindo, Satani atangira kuganira n'Imana. Tuvuye hati mvuye kuzerera mwese no kuyitembera, watembereye mfite umugabo mbasha kwirata, wabonye umukiranutsi wanjye Yobu, ko nahwanye nawe mwisi Satani atayewe uranyiratira Yobu. Nageze kwa Yobu mpasanga abana 10, mfite abakobwa 3 n'abahungu 7, nahasanze umugore umukunda umwubaha bafatanye agatoki ku kandi, nahasanze ubutunzi amatungo ingamiya ibintu byose. Kwa Yobu hariyo ibiryo,
kwa Yobu hari izahabu n'ifeza sibyo kwa Yobu afite abajana bagaragu ifite ziraza kumusura zikoreye nasanze ba Birudade na ba Elifazi na ba Zofari bashiki babavandimwe be niwe mukire muri kira gice kibura sirazuma ni bare urengera zuba uranyiratira Yobu urashaka kumbwira Yobu kubwo none se abuzwe niki kugukiranukira yari yasenga itatu ngo umwana arye Yobu se bari bamukubita amabuye Yobu se yari yavuga ijambo bakamuzibisha Yobu se bari bamuteranira aho ninde bamuteranira ari umunyamafaranga Yobu se ababajwe niki kumugore amupfumbata akamwita shere wowe uraza kunyiratira Yobu ngo bigende gute Imana irababara cyane kuko yari izi password y'urukundo Yobu ayikunda ko ntaho ruhuriye n'ibyo bintu satana avuze Imana iramubwira ite hoya cyo ngicyo bakisha satani urukundo nkundana na Yobu ntaho ruhuriye na sheri n'abana n'ibintu bitanahari Yobu yakomeza tugakundana kuko ikimunkundisha ntabwo ari bifatika ubwo nibidafatika satana ati nta kibazo noneho bimpereze bira bintu bimwake noneho ureye ko Yobu atakwihangana atakwihakana ari imbere yawe Imana ati ntacyo genda kinde ndabiguhaye uzi inkuru yaje kuri Yobu ya mbere kunemubwiraga yarambwiye ngo umuriro w'Imana wavuye mu ijuru buriya niyo password yo kugira ngo Yobu arwane rwa rugamba rutsinde nuko yamenye ko ibintu bibaye Imana ibifite mu ruhare umuriro w'Imana wavuye mu ijuru ni Imana yawe utanzuza kuntwikira tavuga te amagambo ndi kuvuga buryo ari menshi kantuze urumva satana aragenda arabikukana byose umunsi umwe umwakaza ati twumva bari bateraniye ahantu mu nzu bari kumwe n'abashiki babo none umuyaga washe mpahe aturumva ati ngamiya urumva baramubwira ibintu byose ukuntu bishize aravuga tuyiteka wabimpaye nayo yongera arabyisubiza kamubwire bo yaguhaye yakwisubiza kandi yakongerekana guha yitwa Imana nibwo bumana bwayo muri ibyo ukikora nibwo bumana bwayo so rero hari ukuntu Imana igushyira mu kibuga ikwizeye bigasaba ko utazayikoza isoni ikibuga ndimo Imana yashyizemo ifitiye icyizere ntago nayikoza isoni kuba mutesi nkunda Imana mvuga Imana nkorana n'Imana nkora iwacu nkorera Imana mvuga ubutumwa bwiza ntago bituruka ku bana cyangwa ku mugabo cyangwa ku myambaro cyangwa kuba abantu bankunda cyangwa batankunze oya kuba ibyo nkora byose umusingi wabyo naho nkora imbaraga zo kubikora bituruka mu muhamagaro nahamagawe kabiri bituruka ko Kristo ari we imbaraga zanjye rero nta na rimwe nzabaho nakibikora kereka umunsi nzaba napfuye nyura mu misozi nkanyura mu mataba hose niko harushye umutima ukaruha ariko ngasaba Uwiteka kugira ngo amfashe nawe rero ntabwo atinda kunyumvira ashobora kuba atahita abyumva ako kanya ariko ntabwo atinda kunyumvira naba ngusubije yes basi mu byo watakaje cyangwa se no mu byo wahombye hari abantu batekereza ko hari nk'inshuti cyangwa abakunzi hagira agatera cyangwa hagira ikiba cyane none niba bivugirwa kuri iyi mihanda ndimo ndavuga kuri zino social medias ama audio ama photo ama video ibintu byinshi bitandukanye cyane ibiganiro byagiye bikorwa mu minsi itandukanye n'ubu ngubu nabonye bigihari n'abakibikora hakaba umuntu wabyo cyangwa umuzungu njyanye muri Amerika oya bira turatubwira ko iminota mike dusoza wasanga wenda Imana ihojeje amarira y'abantu twavaga mu kanya byasengesho bagusengeraga cyangwa kimwe bagusaba gutuma Imana igisubije uyu munsi pastor abo bantu baba baragiye cyangwa se bateganya no kugenda bitewe n'uburyo nibyo wacemo cyangwa se n'uburyo wabyitwayemo byaba byarabayeho first of all byaba byarabayeho cyangwa abantu bawe bose uracyabafite nk'uko warafite ntana bashyashye ndababonye mise bite ya bo urakoze cyane icya mbere nta muntu wanyanze nta nuwanditse ahubwo ni igihe cyabo kiba kirangiye ku buzima bwanjye nshobora guhura n'umuntu mu gihe kandi mu kindi gihe akaba yagenda umuntu wese Imana iguhuza nawe iyo arangije imisiyo ye ku buzima bwawe aragenda icya kabiri ntabwo mutesi
mu magambo 10 navuze naravuze ngo nibura ukundo nkunda rudahwanye n'imbabazi wangirira ibintu byose umbwira abari ibinyoma ntabwo nigeze nza hano kuri réseaux sociaux niyerekana nka marayika oya wakunze no kubigaruka kenshi ikinini nababwiye ko ndi umunyane ndi umunyane gine ngira uruhande rushobora kuba rufite imbaraga ariko ngira n'urw'intege nke nta na rimwe nigeze nteguza abantu ko ntazabatenguha ahako nabasabye kunsengera kuko simbifite muri gahunda nta na rimwe nigeze mbwira abantu ko ndi umukiranutsi ku bwanjye ndi umukiranutsi ku bwa Yesu Kristo ku bwanjye ndi umunyabyaha so rero umuntu ushobora kundekura maze imyaka itandatu hano kuri social media happy 60th anniversary amaze imyaka itandatu muri iyo myaka itandatu umuntu ushobora gutesha agaciro icyo yamvomyemo akagitesha agaciro nikosa cyangwa nibyago shobora kuba bibaye umusumo nokuri nange uwo muntu nifuza ko Imana rwose yabimwitwariye none se wowe ndacyagusubiza oya buretse muce mu ijambo gato ubaye uvuguruje bimwe mu byo wahavugiye cyangwa wakore mbaye mvuguruje bimwe mu byo nahavugiye cyangwa nahakoreye na bya bindi yizeye oya ntago icyo cyo ntago kiramba kuko ndumva naraje naravuze Yesu kandi sindamuhakana ya Yesu niwe navuze udahinduka sindamuhakana ariko mbaye naravuze mutesi washobora guhinduka ntabwo nijeje abantu mutesi nabijeje Imana nabijeje imbabazi z'Imana nabijeje Kristo udahinduka naho mutesi wigire kinini nababwiye ko ashobora guhinduka so sinibaza rero ko navuguruza ibyo nabijeje nta bihari nta nubwo nzigera bibaho ibyo kuko mutesi niwe uhindurwa n'ibihe ariko Imana ntihindurwa n'ibihe so rero umuntu nakwanga kubera ikinyoma yamenye ukuri akagaruka uzahita mushyira mu cyumba bikamo birahure bimenetse mu rwego rwo kumuha message ku kizera ari nk'ikirahure isi yuzuye ibintu dufite abantu benshi ku isi bazatubeshyera bazaduhimbira so rero umuntu uza ku buzima bwawe yakumva ikinyoma akagenda ejo yamenye ukuri akagaruka n'ubundi azakomeza kuba muri urwo rungabangabo kuvuga ngo abantu ngo bari kuri njye ngo baraje baragenda bo nta bantu ngira abantu bafitwe n'Imana kandi nzi ko uw'Imana ishaka gukoresha ikintu kidasanzwe ku buzima bwa Mutesi bo nubwo yansanga ndi kwivuruguta mu byondo ntabwo ashobora kuva iruhande rwanjye yankuramo yarangiza akampanagura akanyoza abo bantu Imana yarabaremye kanguha urugero Mose igihe nyina yamutwaraga muri Nili igihe yarananiwe guhora muhisha amujyanye ara mu ruzi ntabwo ubuka ko Miriam yagiye inyuma nyina mushikiwe nyina yarangiza akamusigayo n'amarira akigendera mushikiwe yaragiye ngo yarahagaze ngo arebe ikiri bumubeho mu byukuri se nyina na mushikiwe ninde wari ufite imbabazi sinyina wagakuriye kuzigira ndashaka kubwira ko uwa ngombwa ntahana ashobora kujya umuntu Imana igifiteho misiyo ku buzima bwawe igikoresha ibintu bikaze ku buzima bwawe nubwo baguta mu muriro yahagarara hafi y'umuriro ngo arebe koko kuri bushye aguhebe burundu avuga ati ndamubuze birarangiye ariko ntashobora kukureka ngo nuko umuriro utangiye kugutwika Miriam yahagaze hafi nyamara urebye neza Miriam ntabwo ariwe nuko ariwe Imana yari bwongere gukoresha icyo bita connection divine yari guturuka kuri Miriam bon noneho nyina aragenda kuko nyina yahaguma hari ibintu bitari bu hari gero dushaka ko abantu bagumira iruhande rwacu kandi niba haguma bakagira ibyo baboroka bari bugira ibyo baboroka ni gihe cyo kugira ngo Imana ise nibigize nubwo tubabona nkabo ari bo bantu ari bo zingiro ry'umunezero wacu ry'ubuzima bwacu ariko Imana ishobora kumwigizayo ikahasigubana ntacyamaze ntacyaricyo ntari bumuhibere ntari burwane n'ingona ntakindi kintu amaze unamurebye ntakindi Miriam yari kumara usibye kurira avuga ati gasaza kanje ingona iri bugafata akaguru ingona iri bugire gute kumbi Imana ifite ikimuhagarikishirije aho ngaho niwe muntu uri bujye kubwira umukobwa wa Farawo ngo sinakuzanira se uw'umukurerera wo mu Baheburayo kazi rero ntibazababeshye nta muntu ugenda ntawe umuntu Imana yazanye ku buzima bwawe ntashobora kugenda atarangije misiyo ye wowe rero hari igihe uvuga uti iyo waragiye ukajya wirirwa inyuma y'abantu mwagiye ko mutakimvugisha misiyo yabo yararangiye mu buzima bwawe
nta muntu kwanga nta ukureka ni igihe cyo kiba kirangiye ku buzima bwawe ukwiriye kumushimira igihe yaguhaye gihari nubwo cy'umunota umwe igihumbi yaguhaye mukiri kumwe umva ubukwiriye kumushimira ibintu yatangije nubwo atabisoza bo nubwo atabisoza akabitangiza akabirangiriza hagati ubukwiriye kubimushimira kuko Imana irazi gakomereza aho byatangiriye ntabwo abantu rero aribo batangira ibintu mu buzima bwacu ahubwo Imana irabitangiza ikoreye muri ba bantu noneho iyo udafite amaso y'umwuka umuntu arapfa nkuko cyangwa undakakuvaho warangiza ukagwa ugapfana nawe cyangwa ukajyana nawe ukagivuga ngo ibintu biragiye ibintu birarangiye igihe cyose utarahishurirwa ko Imana ari iri mu buzima bwawe ari yifite ibyikora mu buzima bwawe ugira ngo nabantu babikora warangiza ukumva ko udashobora kubaho utabafite ukabasimbuza Imana ariko iyo wahishuriwe ko ntacyo wabona utagihawe n'Imana iyo wahishuriwe ko nta rwego na rumwe wagera utarugejejweho n'Imana iyo wahishuriwe ko no kugeza kuri iyi fanta kuri iki kirahure iyo wakiriye ko ari ubuntu bw'Imana bukiguhereza nta kintu kimwe gishobora guhungabana mu buzima bwawe ngo nuko umuntu agiye cyangwa nuko apfuye kuko Imana nyiribihe umugenga w'ibihe igena ibihe iyo ntipfa ntikorwaho ikomeza gahunda zayo ku buzima bwawe so rero nta muntu ugenda ahubwo umuntu arangiza misiyo ku buzima bwawe uwo ugifite misiyo ku buzima bwawe nubwo waba mubi gute amaso y'Imana muri we arabibika ntaga bibona ariko udafite misiyo ku buzima bwawe nubwo waba mwiza ugatwaza Imana ibitabo arigendera ugasigara wibreme nguvuti nakoze iki namugejeje gute rero rimwe na rimwe hari igihe tuba dushaka ko abantu bagumana natwe kandi igihe cyabo cyo kugenda cyageze kugira ngo Imana ihindure system erega iyo system ziri guhinduka habaho ibintu bimwe na bimwe bisa n'ibipfuye habaho ibintu bimwe na bimwe urumva nka MTN irasa kavuga iti mu ijoro ryo kuwa kangahe mutwihanganire ntabwo mobile money izabiri gukora hari ibintu bitazabiri gukora icyo gihe umenye ko hari ababurara hari ababwirirwa bari batunzwe no guherwa amafaranga kuri mobile money kubera ko system iri guhinduka noneho iyo byongeye gukoreka usanga hari akantu bahinduye keza gatuma byihuta so rero igihe cyose system iri guhinduka hagira ibintu biba bitameze neza bivuze ko mu buzima bwawe cyangwa muri system y'ubuzima bwawe wabonye ufite ibimenyetso by'uko hari ibintu Imana iri guhindura yes ijana ku ijana ya ni system iri guhinduka ariko ubundi ubuzima bwa Mutesi burakomeje ndetse no kurushaho mukanya hari ikintu ari nkomojeho ariko wenda reka nyisobanure muri buno buryo icyo mvuga wenda ati hari igihe abantu bashaka kukuvaho n'iki bite no kwivuguruza kubayeho uburyo nabivugagamo mu minsi yashize bimwe mu bintu byabaye nk'ibibabaza abantu cyane mu bagukunda ni n'amajwi bumvishe ndetse arimo n'ijwi ryawe ntago ndi buvuge mu mazina wende uwo arimo uravugaho ayo majwi bayumvise bisa nkaho habayeho ikintu cyo gusubizanya n'abari bari gukuri iyo mihanda abantu baravuga bati se mushuti yacu pasteur dukunda ko yatwigishije ikintu cyo kwirinda gusubizanya niki none we acitse intege se ari umuntu nabona arasubije muri ayo majwi wumvise hari umuntu nsubiza umvishe umvaga uburyo byare bimeze bisa nkaho nawe habayemo nko kwataka hanyuma ubu urabona ko hano uri umuhungu wanjye ariko uri umunyamakuru yego tubaye turi kuganira nta muntu n'umwe utagira umuntu baganira mu gikari tubaye turi kuganira mu gikari ugashyira hanze ibyo twavugiye mu gikari uwabimpora yaba nkunda kandi ntagutumye ntabwo nta nari muzigera wumva nsobanura impamvu y'ikosa kandi ari ikosa yego ntabwo wabaho ubusobanuro usibye kubwira umuntu wese wakomeretse ngo mbabarire ntabwo nshobora gusasira ikosa ngo mvuge ngo ririya kosa ngo urumva ngo ari umuntu twari turi kuganira ngo ajyane ibintu hanze ngo rampemukira ngo oya ikosa rikomeye rya mbere ni ukuba ntarabigumije muri gihe bikajya hanze ntago ronjya nsasira impamvu nakoze amakosa uwo ni wenyine Mutesi bimwe mu bigize Mutesi harimo no gukosa ariko ndashimira Imana ko nakoshereje abankunda abantu baba barayifashe ukundi se nyine nk'uko mbibona ntacyo kubabwira gihari
abantu baba barabifasha ukundi ntacyo wababwira kuko buryo hari umuntu kwisubayeho aguteza iminsi ashaka ikosa rimwe wakora hari nubayeho agusengera avuga ati mana umfashe mutese ntakora makosa umvugana nawe rero ntabwo ari unteza iminsi nunsengera nunkunda nuhora nsabira avuga ati mana umufashe mu bintu ari kuvuga mfite umushuti wanjye iyo bantumiye nko musengera kubwiriza aramperekeza akicara imbere ubwo yarambwiye ati wowe n'uje ubwiriza ari kundebeho usa nkaho ari ngiko ari kubwira uje ubwiriza ariko amaso yawaze kundebaho kugira ngo nkwereke nk'uko ushobora kuba uri gukora okay mugiye ndi kubwiriza ugasanga ngize gutya ngo nisubire ku gatute umuntu n'umwe uzi ibintu abari gukora urumva ariko wibuke ko ari n'undi uba waje gukritika avuga ati reka njye kureba uriya mugore ushaka amakosa ndi gukore akayakurikira mu iteraniro rya mbere akayabura akazajya ahandi akayabura akazayabona mbwirije nk'inshuro icumi mu gihe wa wundi we warabizi neza ko nayakora ahubwo icyo ari gukora ni iki ni ukuvuga ati mana umfashe ni ukumfasha ni ukugira gute rero buriya ntabwo abantu bakunda mutesi bamusengera bakeneye ubusobanuro bw'ikosa mutesi yakora cyangwa icyaha mutesi yakora oya bakeneye kumenya ngo mbese mutesi nyuma yo gukosa yagumye mu ikosa cyangwa yahagurutse mu ikosa naho babandi baba baguteza iminsi n'ubundi nta message ushobora kubwo bo bari kuvuga ngo bravo tugize amahirwe noneho tubonye icumu twamukubitisha ariko n'ubundi bariya n'ubundi ntago ari bombereyeho abantu mbereyeho nabo ngabo bakira message imana ibacishe mu buzima bwanjye naho babandi bona ababereyeho gushaka ibyo bankubitisha ibyo banyicisha ibyo bandangirisha kandi umva nkubwire ntushobora kuzimya umuntu imana itarazimya ntushobora na rimwe kurangiza umuntu imana itararangiza igihe atari nawe wamutangije ntushobora na rimwe gukuraho umuntu imana itarakuraho igihe cyose imana igishaka umuntu ahantu ntacyo isi yakora ngo ihamukure kandi igihe cyose imana itagishaka umuntu ahantu ntacyo isi yakora ngo ikomeze ihamwicaze nubwo wakomerwa amashyi n'isi yose imana itagushaka aha hantu yubwayira ikanda buto ukahava rero nubwo warwanywa n'isi yose Imana ikigushaka ha hantu irahakwicaza so rero pastor ukiraho ubundi arabantu benshi bibaza akavuga ati noneho pastor ntaga zagaruka no pe cyoze nkubwa ko ngiye kukikubaza niba ko numukiha ni kigano yigeze kukikubazamo ariko buri gihe nzajya nkikubaza ubundi kucyugarutse nuko imbaraga zahanzanye ngiyewe impamvu ndi hano ntaga ari mutese nta nubwo ari uko mpakunda nta n'ikidasanzwe bo urabizi ko ngiye nkoresha amaboko yanjye sibyo mbonewe no kubwira abantu oya urateka rwose ibiryo biryoshya amasarade ategura amakwe ndaramajoro nkoresha amaboko yanjye cyane sibyo ahubwo abantu dukurikira guhakazi turashyira nomero hano muri mesaje oya bajye bampa akazi rwose bajye bampa akazi twambika abageni neza dekorasiyo nziza duteka neza ukusa nyine babirebe ngewe ndi wedding plan niyo udafite uburyo udafite umwanya wo gutegura ubukwe bwawe uburyo se bwura n'abaguriza se oya urampamagara ukambwira ati mfite amafaranga miliyoni 10 mfite 5 mfite 10 mfite 2 fite 25 dupanga ubumeze buti nyeneye ko udupanga ubukwe kuva mu gufata irembo cyangwa kwerekanwa mu rusengero kugera mu gutwikurura unyemerere dupanga buri kintu ugende unyereka ndagufasha nka gupuraningira ubukwe ukazaza uje mu bukwe bwawe neza so rero aha ngaha kuba mpari kuko ari umuhamagaro yego ni imana yahamamagaye kuba rero Imana yaragukiza ahantu ntago bivuga yuko utaharwanyirizwa bivuga gutahurira n'intambara ntago ari cyo gisobanuro ahubwo igisobanuro n'uburyo Imana ihakurindira ikaguhera imbaraga ubuntu bw'Imana ntabwo bushobora kugusangana Imana itagushaka ntago bishoboka ntureba ahandi isaha yo kuhava nigera bo nta n'umuntu tuzavugana nabi nta n'iki nzanahagaramba pepere mbabwire nti ibyo nabagaburiye ibyo nabahaye ibyo mwanyumvanye byiza mu bigumane tufate narabwiye ngo mutesi mumugire nk'isamake ifite amahwa ikagira n'imihore mbabwire ni mufate imihore amahwa muyajugunye iminsi nagomba kumara namwe hano ndayirangije ubundi nigendera amahoro ntago byasaba ngo ariwe twavuganye nabi twageze gute so impamvu ndaha rero suko bob umpemba suko n'undi wese ampemba oya ahubwo mpari kubwo muhamagaro w'imana nuko ari imana yampamagariye
ikama kwicara hano ikama kuko nange hari ibindi yahaye abandi yanyimye nkuko nange ibinkora hari ubigerageza bikanga kuko atari umuhamagaro cyane so rero impamvu mpari impamvu ngarutse impamvu waje kundeba nuko nyihafite iminsi nuko Imana itarahanyimura basa ari abantu bavuga yuko kubera kuhamara igihe kinini no mu gihe ibintu biri kuba bibi cyangwa se inkuru mbi ziri kuvugwa bavuga batereka reka karanagatwiko pasta mutese nyine kunuwo kuri imihanda arashaka kwitwikira pasta hari ibintu bikubaho nyine cyangwa se bimwe mu byugira mu ruhare bisa nkaho ari agatwiko cyangwa ibintu byateguwe nge ntago njya mpa amatwi abantu bari kuri côté négatif ku buzima bwanjye bon ndi kugenda nsaza ndakoze wenda sinkivuga ngo ndi umukecuru ariko ndi murumuna w'abakecuru hari ikintu namaze kuvumbura umwuka yanyigishije dusipoze ko dusanze no turi abapasiteri batatu twese dufite mikorofone turi kuvuga ugasanga umuntu aradutse ngo nkewe cya kigore ntago ngikunda undi akaduka ati bwo gye rurarugabo ntago njya ndwemera undi akaduka ati se uriya mugore muvuga undi avuga ibiki urumva undi ati ngiyewe ntumvishe mutese sindyama ngo nsinzire undi akavuga ati giyo mwumvishe bitanzimye uzi icyo bisobanuye ngewe imana indema inzana ku isi turabantu imana yaremye turemeye imirimo myiza muri kristo yesu imana inzana ku isi hari abantu yandemeye irambwira ngo aba bakobwa nguhaye mesaje yabo aba basore aba bagore aba bagabo aba basaza abakecuru n'abana bato aba nibo nkuremeye irangije ifatana wa muntu wundi turi kumwe ku ruhande nawe iramubwira ngo aba nibo nkuremeye ifatana wa wundi muremera baba irangije ifatana n'abandi igenda ibaremera abandi ni ukuvuga ngo jyewe mutesi abantu bambabare ijambo jyewe ntabwo ndikunda cyane ni ukuvuga ngo mutesi igihe cyose mpuye nawe nkasanga ntushaka no kundeba ntushaka no kunyumva ntabwo mbikurenganyiriza I don't have your message ntabwo mfite message yawe nta butumwa bwawe mfite ariko iyo mpuye n'uriya ngasanga arampobera arashaka no gusara arashaka no gupfa ndahagarara nkavuga ngo yes mfite message yawe ikinkurura muri wowe ni icyo ngufitiye urabyumva neza noneho wa muntu uvuga ngo sinkunda mutese n'umucunga neza uzasanga afite undi muntu akunda kubera iki wa undi n'umufitiye message rero abakozi b'Imana ntituzarwane no kwemerwa n'abantu bose iyo ni intambara uzava mu isi utarangije kuko Imana yaduhamagaye mu buryo butandukanye ubwo ntagatwiko nyine n'iki baba ibyo Imana yampaye kuri uyu nibyo yanyimye kuri uyu ngoyo bivuga ngo mfite abantu naremewe nange mfite abandemewe mfite nabo ntaremewe ndi kurwana impamvu ntarwana n'abavuga gutwika batuka bagira gute ntagundwana ntagunyanyerezwa n'abo bantu ahubwo ndajwe ishinga n'abandi bavuga ngo waramutse uri hehe ko twakubuze Irene Ruhogo yakoze ikintu gikomeye muri ibi bihe nari ndimo niwe muntu yarantu umwe mu bantu bantunguye we nari na Gahongayire n'umushumba wanjye n'umama hari abantu bamwe ntajya mvuga mu mazina inshuti zanjye zarwihishwa baramubwira bati niba icyo urimo ubu koko satani agupfutse umunwa ntushaka no guhaguruka ngo uvuge ijambo ry'imana yesu se yesu uvuga ahindurwa n'ibihe urumva ariko hakundi ngo ababiri barutumwe kuri umwe aguye undi aramubyutsa rugaraza nsangano naguye arambwira ati woya haguruka muri wowe harimo ubuzima fata ubuzima buri muri wowe buguhindure muzima nurangiza uze wongere ubuduhereza ariko sinkwemerera guceceka nkamuganira mfite iminsi twese nihaye wenda bitewe nanjye n'ibihe nari ndimo n'ababyeyi bo mu mwuka bambwira ati gutya na gutya ntireka irangire urumva mwene abo bantu abo barandemewe nanjye muri bo harimo imbaraga izanjye Imana yabashyizemo kuko Imana ntabwo yaje ngo imbwira ngo ahubwo yatumye abantu kumpagurutsa aribyo umuntu wese akeneye mugenzi we nuvuga ngo rero jyewe umuntu utuka mutesi umuntu utemera mutesi utemerera Imana muri mutesi umuntu ndwanya umuntu uvuga ko ibyo bintu byose ntabwo njya ndajwe ishinga nawe uwo ndajwe ishinga nawe niyampfubyi iri muhanga iri kuvuga ngo ahari mbonye pasta mutesi yaba ijwi ryanjye akangeraho ntabasha kugera uwo niwe naremewe niwe ndaye ntekereza uburyo nzamugeraho ni wa mudamu uvuga ati pasta mute bo
none se tuvuge ko nta message wakiriye Pastor Mutesi yarankomeje Pastor nyinshi cyane nahangaha watumye niga kubaho watumye mbabarira mama umudamu umwaherutse kuma gift ikomeye cyane arambwira ati watumye ngira umutima wo kubabarira mama wambyaye nibyari byarane kumubabarira imbabazi wigishije nizo zatumye nsengana nawe mbasha kubabarira ubwo rero ngiye guha agaciro wa wundi uri kuntuka ntago uriya nta message mufite niyo kumuha imbabazi gusa ariko ndajwe ishingana wa wundi ufite icyo yambonyemo ufite icyo atambonamo ntabwo nukuvuga ko nawe afite abandi akibonamo uzacunge neza umuntu kugira ngo cye ntago nemera gitwaza uzahituma se wemera nde tabwira ati shatu urabizi ati cye nemera Bob yes ha hariya nta message ayo hari mbwira uti genda mwemera kuko muri we harimo message yanjye so rero ntago ibyo bintu sinjyana nabyumva cyane mbone no kwiseguraho abantu bagiye banyohereza ama message nkababoroka abandi nkababwira nabi arawaborotse iyi harabona borotse kuko yewe ntago ndi kwise kugira ngo ukomeze kunyereka ibintu bibi gusa cyangwa unambire nkozi ikosa uyu munsi guhora buri munsi ugaruri ikosa nakoze mpita mbona kuri intumwa ya satani ku buzima bwanjye ariko ntarimo bazaga bakubwira ukuri cyangwa se ba no hari igihe umuntu abaho ataranyandikira n'umunsi warimo atarambwira ati kwaje atarambwira ati ndagukunda atarambwira ati komera atarambwira ngo ihangane ahubwo akaba hari uwo kunkiritika gusa atangira kunzanira ibyavuzwe bibi amakosa mabi nakoze igihe se nari nakoze neza basi wigeze umpora mu ntoki niba waranshimiye nakoze neza nungaya nakoze nabi ndakumva ariko nuza kugaya nta na rimwe nakubonanye message ivuga ngo komera cyangwa ndagusengera ntabwo nkorana nawe mpita mbona kuri intumwa ya satani kuko satani niwe muntu wenyine ubereyeho kutwibutsa gukiranirwa kwacu mwuka wera waratwemeza atwemeza ibyaha ariko satani waratwibutse sinibaza rero wa mugano wa Israeli mbonye no arimbye ngo kure niho njugunye ibyo byose byakoregaga kuko ndu witeka imana usinzire ndagufubitse kuko nitwa ndiho mbasha kugutungisha inkoni y'urukundo ngukunda nuvuga ngo rero imana umwana w'imana akoze amakosa yafite mwuka wera kuko arabimenya urumva akagereza kugaruka mu busabane bwe n'imana wowe rero uzi umuntu yamaze kugaruka mu busabane ukagaruka kumwibutsa uko neje ukamwibutsa uri intumwa ya satani ntabwo uri intumwa y'imana mwuka wera aba yarangije kumwemeza bikibara mwemeza akamwemeza akamubwira ata we agahita aca bugufi niki satani akora no guhita kubwira ngo ibuka bya bindi bibi wakoze ibuka bya bindi bibi wakoze sinjya mpa amahirwe sinjya nemerera umuntu uza kunyereka ibintu abantu babi bakoze cyangwa ikintu kimwe ushobora kuba narakoze ndagufunga ahubwo nkunda uza kumbwira ngo mute ntibizongere cyangwa wabigenza gutya cyangwa gutya na gutya kunengwa nibyo pe ariko igihe cyose ntabwo abantu bose hari no kunenga akunengeramo yifuza ko ariyo message ya mbere yakabaye guhaye mu buzima bwe ko kunenga kandi waramara igihe kinini afite n'ibindi yagushimira Pastor uri hangana k'ikigano kiri kugenda kivuga ngo mu minsi yashize nuko nyine twari twarakuze abize ico wa mugano wa rugo aho babifatiye nyine niho babitangira aho mupi urenge urumva ni ugomba kurengurirwa muri iyo minsi n'ubundi hari bisa nkaho biri kugera ku musozo hari umuntu umwe ntago nshaka kubuvuga izina kuko ntago yanyishyuye kumwamamaza ariko hari ubuhanuzi bwatambutse ngo ni n'umuhanuzi wemera rwose ngo ndi gutanga izo referensi zose kugira ngo mwibuke ni n'umuhanuzi ngo wawe wemera rwose hari n'ibyo ngo yaguhanuriye ariko iyo nshaka kugarukaho mu muhanuzi yavuze bw'iby'imana igiye gukura ku buzima bwawe harimo ubw'uko abantu banabukurikiye cyane ku cyo kintu ntibagitekereza ko gishobora guhita kibaho cyangwa se cyahanurwa muri ibi bihe harimo umuhanuzi buvuga yuko imana igiye kugushumbusha igiye kugukubita umugabo mwiza ngo uruhara izindi detaye sinzi kuko sinagikurikiye cyose ariko nk'aho kuko narakumvise abantu benshi mu bagukunda n'abagukurikira bagira amatsiko n'ubundi byabereye ku mihanda cyangwa se kuri social media niyo mpamvu ari naho mbikubarije uyu mugabo w'uruhara cyangwa se ubuhanuzi first hari icyo ubizo cyangwa hari icyo wabibonyeho wenda n'abantu bibajije
ibyo bintu biramutse ari biba byaba ari bigiye kuba vuba bo urakoze cyane niwe muntu wa mbere mbaje kuri icyo kintu ariko umuntu ufite ibyanditswe wasomye ijambo ry'Imana uganira n'Imana buri munsi kumubwira ko Imana igiye kumushumbusha si bishya mu matwi ye kuko n'ibyanditswe ibyo ni isezerano ry'umuntu wese bidasabye ko aba yapfushije nubwo yaba yahombye nubwo yaba yabuze iki nzabashumbusha hanyuma umuntu nahanura ubuhanuzi avuga ko buvuye ku Mana wirinda kubukritika ahubwo kuko Imana ari papa nkaba najya kuganira na papa nese ubudarene ntabyo twemeranyaho nibyo tutemeranyaho kandi nabishakaga kubimukorera kambwira ati mama waya ntabwo nkuraho umusatsi kandi njye nashaka kuwukura nkamuha uburenganzira bwe nk'umwana nkamurekera ibyo ashaka ya singritika uwahanuye ko atatumwe n'Imana ariko nanjye ndi umwana mu rugo kwa data bihanuwe byose umuntu umwegeza mpanurira arambwira ngo nari icyo gihe nakoreraga ibutare arambwira ngo Imana ingamwiretse impanuka none urugendo nawe afite rwo kujya ibutare ndohagarike ndamubwira hoya genda hagarika impanuka ahubwo nk'umwana w'Imana umeze urugendo rw'ibutare so rero arukuntu twumva ibintu ariko hirya yo kubyumva Imana ni papa Imana ni data ushobora kubyumva byavuzwe uruhande rumwe simbihakana kwa papa uri kubihagarika nyine ariko urundi ruhande papa turaganira abihagarike ntago nzi niba bihagarika cyangwa agira gute ibyo ni ubwira ubwe n'ubwawe kiri gusenge mfite nyine mfite icyo ndi kuvugana na papa kitari ngombwa ko nagitangariza abantu bashobora kuzabona ibihwanye n'ibyo yahanuye cyangwa bakabona ibidahwanye n'ibyo yahanuye suko bizabisobanuye ko ari umuhanuzi w'ibinyoma ariko iri jambo ryasohotse nese ntago urumva umuntu avuga ngo runaka ngo ibi nibigiye kumubaho n'ibiki byose yarangiza agasubira ku Mana gusenga nonese Hezekiya we ntago yahanuriwe ko agiye gupfa yarongerewe yarangira agasenga agahindukira ivure uteka kamwongerere kuba Imana yavuze ni kimwe no kuba ibyo yavuze byasohorera kuri wowe ushobora kubigira mu ruhare yego mu gihe byaba bisohoye cyangwa se mu gihe ubuhanuzi bwaba ari bwo hari abantu bavuze kino kintu sinayipanze n'undi bibaza ariko kiraje kandi reka mbabarize ko ndi intumwa ya rubanda uruhande rumwe nubwo ndi umwana muri runo rwo rwose ariko sinabura kuba umwana uyu mwana wanjye usigaye aba intumwa dore nahabihera amajwi ajya ku karubanda ariko nyine n'uwabikoze nawe n'umuhungu wanjye kandi ndamukunda nta kosa yakora yakuraho ko ari umuhungu wanjye ntaryo rwose nta ndiyo nteganya pastor abantu bavuga bati uyu muntu yaza ataza umushumba wacu pastor wacu rwose k'Imana yamuhaye abana kuryohe bw'urugaru uburyohe bw'urugo abuze n'uburyohe bw'umugabo abuze yakirire abana agashyingira kituriza sababwire ngo nabyo ni byiza sababwire ngo nabyo ni byiza nese ugira ngo nzi neza ko ubwo butumwa atari nge ubyumva umuntu se ugira ngo anyifurije nabi ntabwo anyifurije nabi unyifuriza gushaka ntaganyifurije nabi unyifuriza kudashaka ntaganyifurije nabi ariko muri byose ndi umuja wa nyagasani cya gihe kera ndi n'umwana w'Imana by'Imana ishaka aribyo bizangirirwaho ubaye nk'uwihitiramo no nkusaba Imana kwihitiramo nigeze kwihitira n'ubushake bwayo cyangwa kwihitiramo nigeze kwihitiramo ntago nzabyongera uyu munsi ntago nihitiramo ibi singe ugena ibimbaho kandi simfite ubwoba bw'ibihe n'iminsi kuko bigena turaziranye ni papa so singe ugena ibimbaho mbaye mbigena nakabaye naragumanye ibyo nagennye bwa mbere ako nyine ntibyakunze so rero uyu munsi wa none iby'Imana ishaka aribyo bizabakora imuteze
kuko ubushake bwanjye bwo ntibwakunze ntegereje ubushake bw'Imana cyo gisubizo ndumva yishobora kuba yakenyuza umuntu wese wakibazaga yeah pastor abantu bibaza ngo bibajije nyuma y'ikira gihe na kubiye kare byo ndumukomeze si ubushake bwa mutesi bwo kubaka ni gihe ari umwana mutoya ari umukobwa muto cyane ashyingirwa ku mugabo wo mu bukomeye ubwo nibwo bwari ubushake bwanjye bwo kubaka ayo mahirwe ntago yankiriye nta rero numva nta kindi nagena kirenze icyo nigeze gutekereza kugena ubu ngo bibimbaho byose nta na kimwe ngena ngereje ubushake bw'Imana bwaca mu byo abantu bifuza it's okay ariko nta wambaza ngo urifuza iki cyo nifuza niki Imana nyifuriza yes aho Yesu yageze aravuga ngo ntibe uko nshaka biwo kushaka ari cyo wicuza kwicuza no kuvunika kandi kwicuza no butumwa bwanjye bwite ntagomba guha rubanda ni message itari yabandi ni message yanjye suko ntabaho mu buzima bw'icuza aya bishobora kuba wenda ari cyo iyo ubwiye umuntu ngo iyo ubwiye abantu ngo ndicuza ikiniki ubahaye message itari ya bakigiraho nabo ntibazicuza kwicuza no kwa mutese ni message yanjye ntagari message ya rubanda bibaye koko hari cyo nicuza yaba ari message yanjye ko kwicuza no kwinenga sinibaza kuri umuntu ngana nkanjye naza kwinengera kugasoza ni ubutumwa butari ubw'abandi ubwo baba ari ubutumwa bwanjye pastor abantu bibaje ngo kino kibazo iki kivuga ngo nzabahone ubwo mbese ubitekereze nk'ari wowe bari kubyibazaho nibabuze umuntu wa inshuti ye wamushyigikiraga ndetse wamufashaga no mu bikenerwa bya buri munsi sinzi niba hari ingero nakoresha ubinyemereye ariko bakagira bimwe banavuga bati yakoraga ibi n'ibi ati noneho se asaba hate umuntu wibaza gutyo icyamere ndamushimiye kuko arampangayikiye Imana imuha umugisha kubwo kumpangayikira ariko sinzi niba nagusubiza ndabona warurangayemo gakeya biba byiza iyo ugana n'umuntu umurebana mbere yuko uyu muntu aza mu buzima bwanjye narindiho kandi nari nyuzwe n'uko narindiho na nyuma yuko ahava nzabaho iyo wasubiraho kandi nzanyurwa nuko nzabaho hanyuma ubuzima ndimo cyangwa yanshyizemo nibo bari ubushake bw'Imana nzabugumamo ndetse nkomerezeho ariko nibo bari ubushake bwe nabuvamo nkajya kuba mu bushake bw'Imana ikindi nongeraho mpamya neza ko ntacyo niba koko ntaragiye kuraguza ngo mukure ku mupfumu akaba ari impano Imana yari yampaye mpamya neza ko ntacyo yakoze atakoreshejwe n'Imana so icyari kigoye nuko Imana yatangiza ibintu kwa Mutesi ntabwo ikigoye ari uko yabikomeza icyari kigoye ni ukumenya uburyo biri butangire nk'abamaso kugira ngo bitangire mu mugambi w'Imana no mu buntu bwayo ikigoye si uko Imana yabikomeza kuko Imana ntabwo igikora umurimo wayo igice icya kabiri Imana ntikora isubira inyuma nabizeza pe nabari mu mutima muhumure umugambi Imana urakomeje ku buzima bwanjye Imana ntabwo ipfa ntihindurwa n'ibihe nta nicyo uyu muntu yaba yarakoze mu buzima bwanjye yikoresheje ubwe oya yaba yaragikoreshejwe n'Imana so rero navuga ngo Imana izamuhembera ibyo yakoze mu gihe cye ariko no kuba atakiriho ntago ndi umugore wakwiheba ngo mvuge ngo hari bitazakorwa hoya igihe cyose nzi ubwiza bw'Imana no gukora kw'Imana uko nabaye uko nakuze uko nize uko ngeze naho ngeze n'uburyo imikoranire yanjye n'Imana irampamiriza ko ntago nta kintu ndimo uyu munsi wa none cy'ubushake bw'umwana w'umuntu ndi mu bushake bw'Imana ishobora kuba yarakoranye no gushaka k'umuntu ariko uyu munsi wa none umuntu atagihari ubushake bw'Imana bukomeje ku buzima bwa Mutesi n'umugambi w'Imana urakomeje hanyuma kwibaza uko umuntu w'Imana azabaho ni kosa rikomeye kuko bimubeshaho ni bituruka ku Mana ntabwo ari bituruka mu bantu
biva ku mana ikabinyuza mu bantu bikamugeraho so rero icyo kibazo umuntu wese yakibaza ariko abantu umuntu w'Imana we mujye mumwihorera mujye mumureka n'uwari uri munsi y'igiti cy'umuratemo yarari yaranywa cyane kandi hatari ibiryo mwijuru rero mwijuru baracyotsa mwijuru ducuma turahari inyama zokeje ziracyahari nta na rimwe umuntu w'Imana abura uko ibintu by'Imana byamugeraho aba mu buryo Imana ishaka kwabamo ntazagire uwiheba kandi mutese ntago ari umugore w'ikigwari so kwiyemera se no kwirata igihe kinini iyo umuntu aje mu buzima bwanjye agakora ibyo nanjye nakwikorera Imana impaye ngiriye ubuntu bwayo mbishimira Imana so mutese rero ukuntu mbayeho no kuva kera ntago ndi umuntu utegemeya ubuzima bw'uburera mu biganza by'undi muntu nemera ko hanyuramo umugisha ariko ubuzima bwanjye mburebera mu biganza by'Imana ya Imana ishatse kukugirira neza yakoresha byinshi cyangwa bikeya ufite iterambere rya Mutesi mugambi w'Imana kuri Mutesi ntago uri mu biganza by'umuntu runaka no uri mu mugambi muri sisteme y'Imana ntago ibintu byanjye biba muri sisteme y'abantu niba hari n'umuntu ufite icyo akora ku buzima bwanjye amenye ko nawe ari gukorera muri sisteme y'Imana hariho n'umuntu ushobora kuvuga ati ndabiretse sinzongera kubikora none se ubundi hari abantu bakoze ibintu bikomeye mu buzima bwanjye bakabireka kubikora kandi bigakomeza gukorwa arahari hari nk'abo sinzi bagirwa n'umuntu wakugize gukorera umugisha cyane ku mwana wanjye buke baraduteranya ahagarikiraho yarageze none se umwana yaretse kwiga yakomeje kwiga iyo ibintu byatangijwe n'Imana bikomezwa n'Imana iyo byatangijwe n'abantu birangizwa n'abantu nta kintu kimwe kiri mu buzima bwa Mutesi kishobora kuba umusingi wacyo ari umuntu oya n'Imana ariko ikorera mu bantu boba dahari niba nkunda gospel iri mu mugambi w'Imana yakomeza igakora ariko ishobora kurangirana na Bob igihe cyose Bob yayitangiriye muri we itatangiriye mu mugambi w'Imana ya ngayo nguko Mutesi azabaho ariho akomeje kubaho kandi ntago Imana igikora umurimo wayo igice basuhuza amagambo akomeye ushaka kuba nkumajije ikibazo nari kuzabaza ubutaha oya buriya nicyo gihe cyacyo nta n'ubwo ari wowe gusa ariko urumva nyine abantu ababyibaza hari na comments nagiye mbona nyinshi muri za nkuru nagiye mvuga mu biganiro n'abantu bagenda bavuga ati Mutesi yaratuye ahantu heza kandi kuko umupasta utuye ahantu heza pe utuye ahantu heza ariko bakavuga ati se iriya nzu nziza etaje imeze kuriya bamwe bati yayishyurirwaga abandi bati yarayubatse abandi ibintu byinshi bikavuga noneho hakaza nyine cya kibazo n'ubundi ariko nyine wamaze gusubiza kivuga kiti none se ko bigiye kugenda gutya aramutse yimutse cyangwa uruhande rumwe ndabumva ariko numva twabihigiye igihe nicyo kizabasobanurira ukuri uruhande rumwe ndabumva barahangayitse bamwe barababaye ariko hari wenda we abateze iminsi banavuga ko ntajya mbumva numva mu ruhande rw'abankunda rw'abababaye umva abantu bararize ngeze aho nanjye ubwa buranyica pe buranyica abantu baririye aha abandi baririye hari ibiki byose ariko ariko ndabumva bo nubaho kwisi utagira umuntu uguhangayikira nukuri kugira umuntu uguhangayikira biraryoha biraryoha cyane kandi ikindi bon abantu ndabafite yaba ubaza icyo kibazo nabo bahangayitse bose ndacyabafite yego erega Imana yikugiriye ubuntu buguha abantu ko nabashoye ibyo byose nyine barahara b'Imana yacishamo byose barahara ibintu biri mu bantu iyo ufite abantu ufite ibintu ariko ushobora kugira ibintu udafite abantu burya mu bantu harimo ibintu ariko mu bintu ntabwo harimo abantu ya so nabamara impungenge ngo bahumure
imana n'umubyeyi utari umugome singoma imana n'umubyeyi utari umugome bahumure ya pastor haraba mu munyuzwe se kugisubiza ngo haye ndanyuzwe tariko ne ndanyuzwe kuko urumva iyo umuntu yishinkirije ku ijambo ry'Imana ari naryo twamamaze n'iyo tuvuga biba byuzuye hari icyo warenzaho se bo reka nkubwire buriya gusa abantu bumve ko ngiye gisubizo nkuyemo sinzi niba ari cyo ari kumva igisubizo ngiye nkuyemo nkuyemo igisubizo cy'uko niba hari umuntu wakoze biriya hasha no kubona kundi wakora n'ibirenze ibyo yakoze si ibyo se imana ko abare nagarukumvuse mu bantu ibintu niba no ibintu bitangwa n'abantu nyirize numva igisubizo isuzo kiravuga ngo niba ibyo yakoze ku buzima bwanjye ari ubushake bw'Imana bwabimukoresheje haza nundi oya hava ariko ntagari undi ntagari ndi kuvuga ko niba ibyo yakoze ku buzima bwanjye ari ubushake bw'Imana bwabimukoresheje nta na rimwe nzasubira inyuma kuko ubushake bw'Imana buzakomeza kubana nanjye gusabaye bitari mu mugambi w'Imana najya kuba Imana ishaka kandi bisobanuye ko ari hasi yaha ushobora kuba ari no hejuru yaha ikindi nanone umuntu w'Imana nimubona umuntu w'Imana ari mu buzima mugatangira kubwitirira undi muntu mushobora gutuma kubera ukuntu Imana ikunda icyubahiro cyayo mushobora no gutuma wa muntu Imana imwigizayo kugira ngo ibereke ko wa muntu yari abayo kubw'ububasha bw'Imana atari kububasha bw'undi muntu so rero ubuzima bw'abakozi b'Imana bose mujye muburebera mu bushobozi bw'Imana ntimukaburebe mu bushobozi bwabo bari bwabo babegereye cyangwa abo bafite ibyo bikurura umujinya w'Imana Imana igashaka icyubahiro cyayo ikavuga ati kambereke yuko biriya bintu byose ari jyewe atari umuntu ntacyo narenzaho ndamusengeza icyo ndenzaho naba ngiye kwiyongereraho kandi nyine wasubije umujinya w'Imana ibintu byose ku buzima bwanjye bikorwa n'Imana igakoresha abantu nkuko nanjye hari ibyo Imana ikorera abandi nkoresheje basa kimwe mu biganiro byawe mperuka kubona cyari kirimo indi nkuru itari nziza ndimo ndavuga icyo wivugiraga pana byari navuga byo ku mihanda yuko nyuma y'ibyago byari bikubayo byo kubura umushuti wawe hariho n'uburwayi hari nawe rwose nabonye bakora titiringi inkuru mbi kuri Pastor Mutesi sinzi uwo nabonye avuga ngo kanseri simbizi uko izo mpapuro zo zibyemeza nazo nasomye ziraho ngaho iruhande rwawe zivuga kanseri se oya nta kanseri ndwaye pe kandi sinkomeretse uyirwaye nanjye nayo pastor watubwije se ukuri ku by'uburwayi niki kugira ngo wenda utaguma no mucyuka nuko bimeze byose niba nta bitari prive harya nturi docteri cyane rwose nzi gusome na nabasobanurire ashobora kuba atari icyo gihe ariko cameraman nafungura ngo aguhereze file yanditseho agakani aho ngaho muri tiriwari y'imeza iyi aho harimo iki cy'amverope kinini cyanditseho agakani nafungure wenda wowe uri dokiteri aha abantu bakirebe nta kibazo kibereke kibereke ko n'abagira ngo ni prank oya n'abagira ngo wenda ni ibintu turi bipanzwe cyangwa bya unagatwiko nibyo bigezweho uko bisa cyangwa abantu bayibona urabona ko ni Department of Radiology ko bisa kose icyo ngiye kureba mu gishaka ko ari nk'ishusho cyangwa ikintu kigaragaza raporo y'ibyo ibyabonetse yego bizamini byafashwe yego mu by'abantu bitango radio shako ari scaneri shako ari x-ray shako ari zo bita MRI ngo turabimenye tubirebye nta kibazo ya bifashe nge ntago ndi buze kujya gusoma scaneri yose ahubwo nge ndi buze kwirebera ikintu cyitwa report nicyo batangaje conclusion ntibyoroshye soma twumve icyo mbashije kubona ni isome mu rurimi rwabyo bo yego ndabisoma rwose
ndabisoma ariko ni ikizamini cyari cyakozwe nibyo bakunda kwita ekografi ni ekografi yo munda bakoze babonye ibintu byinshi bitandukanye ariko icyo ngiye gusoma nyirizina ni conclusion cyangwa se ibyo muganga yatanze abantu babyumva mu rurimi rw'ikiganga nibyo bita diagnosis cyangwa se ibyo abatekereza umurwayi arwaye ikintu cy'ambere bavuze conclusion ya mbere ni icyo bita grade 2 hepatic steatosis ndasoma ni cyakabiri ubwo abantu badukurikiye niba utanabizi ndabivugaho gato ariko wanasoma icyakabiri ni an complicated cholestasis hago byoroshye complicated cholestasis nubwo babivuze ko bitari complique ariko cholestasis ni igihaba hari mu muri gallbladder ikinyarwanda cyacyo sinyibuka neza ariko ni igihe ashobora kuba arimo nk'utuye cyangwa arimo ibindi bintu bikomakoma bitagombye kuba birimo yego ubundi cyo nicyo kibazo nyirizina ibi ngibi iyo umuntu afite ubushobozi mbizi neza rwose ko ari ibintu bikira ari ibintu wabaga sinzi niba ari byo bakubwiye nawe cyangwa niba ndi kuvuga ibitari byo ariko nzi ko ari ibintu babaga bakabajyamo bakabikuramo iyo bitaraba complique cyangwa se bitaraba binini cyane ku buryo byatera amainformation kuri icyo gice runaka aho biri icyo gipapuro kindi nasize cyanditseho ngo iki gipapuro kindi nasize ako kiri aha kiriho kabisa ikigomba gukorwa yego ikigomba gukorwa ni procedure yitwa laparoscopic cholecystectomy ni procedure bakora bagiye kujya gukuramo ni procedure mbona iri gutwara amashiringi ibihumbi 650 by'amanyakenya ikindi nuko barenza akantu kavuga yuko ibyo bintu bivuzwe hejuru cyangwa se izo charges zishobora guhinduka bitewe n'ibindi muganga ategetse cyangwa atekereje bitewe n'igihe umurwayi amaze mu bitaro iminsi ibyo twita hospitalization bitewe mu gihe cyo kumubaga ibyakoreshejwe bamubaga ndetse binatewe n'icyumba ari kurwariramo ubwoko bwacyo niba ari rusange niba ari prive pasta ibingibi biragoye kugira icyo mbirenzaho ariko kuko hibereye umukunzi wumvishe kino kintu cyangwa se bino bintu akuremo iki cyangwa se umubwire iki nyuma y'ibindi bibazo yuko hari n'ibindi bibazo bigihari cyahari 350 by'amashiringi y'amanyakenya biri hafi 6,500,000 z'amanyarwanda nibyo byose ko agakandi nabonye bahenda hari nk'ikizamini n'ishyuje 80 kimwe ibyo bintu byose bakora ariko ndashimira famiye ya Kirezi Francine na Fisto babanye nanjye cyane antegeye indege bana nanjye muri apartema ubuzima bwose ndashimira papa Brian wa muri Kenya n'umudamu we nabo bagendanya nanjye cyane ibyo byose rero byo bimaze kwandikwa nyine no kugira gute narabaze mbona ni ibintu bishobora kuzajya bidashobora kuzajya munsi ya miliyoni nk'icumi kuko urumva kugira ngo babagane n'ibizamini bagomba gukora ariko ibyo byose Imana irahari manira hari niba uwagombaga kubikora yaramwisubije izabikora mu bundi buryo bwayo ubwo mu byo yari kuzagufasha cyangwa kuzakora nabyo byari birimo ya nabyo byari birimo ubundi we yashaka ko hari umudokteri hari umudokteri yari yashatseho muri Amerika
amuhe ibyo bisubizo byose bo bashakaga ko njya kwivuriza hariya akaba ariho bakore na operation ariko bishobora ko bitari mu mugambi w'Imana cyangwa benda bikinarimo simbize kuko uyu muhinde yarambwiye ngo isaha iyo ariyo yose yarambwiye ngo nshobora kwikubita hasi cyane n'ibyumweru bibiri tekereza kuba wicaye hano umuntu yarakubwiye ngo ushobora kuzapfa gusa rero yose ushobora kuzapfa ushobora kuzikubita hasi iryo ni ijambo mugabe mu myaka itatu nivuza hagubari uburwayi bwa vuba maze igihe cy'imyaka itatu nivuza numva bishobora gukira habonetse imiti batabayeho kumbaga kuko igitondo iyo kije ijoro ikera wicara witeguye ko wanapfa ndabyitegura cyane kuko n'undi muntu wese ajya yitegura ko yapfa abapfa bose ntabwo bicwa n'ikibazo cy'umuri gwa rubrada ari no ukora impanuka n'ese uko sinakoze impanuka mfite iyi ndwara ko impanuka se ari nyinshi ibyo byose umuntu abagomba kubyumva nda nimba n'ubushobozi nzagenda nyine bakuriye operation bakuremo bo reka nkubwire satani ni umugome pe mu by'ukuri indwara ndwaye uyirebye neza hagari indwara ikomeye yanjurageze imyaka itatu gutya ahubwo hari akantu kakabuye kimaditse ahantu wagira ngo ni intumwa ya satani kabanje guhagama ku mutwe wa gallbladder imiti nafashe giye nazaga mvuye kwivuza umuganga kuri mu bisi arambwiye ati ngiye kuguha imiti amezi atandatu ikintu cyabaye nuko kahagamutse ko arambwiye atanu gwagamye ni habi nararibwaga narariwe cyane ngira kuri gonumva ngiye kubura umwuka karamanuka aho kugira ngo gasohoke gasubiramo n'uwo ruya muhinde yaravuze ati ibindi byose ntacyo ariko harimo kakabuye ni kabi umunsi karazerera mu mubiri wa karakwica kandi ikindi gashobora guhita gaturitsa aka kantu ni kagaturitsa rero inyama zose zo mu nda kuko ni ka kantu reba kantu kaba mu nkoko iyo gaturitse inkoko yose irasharira kandi kometse ahantu habi mba mbona kometse nko hafi y'umwijima yego rwose ni ibintu rero nyine bisaba ubuhanga ariko mu bubasha bw'Imana nizeye gukira na kanseri ndwaye na hari ikibazo cya iterisi ubonyemo n'ibindi se oya nta birimo rwose nta kibazo na kimwe mfite uburwayi bwo mu nda nta bundi burwayi mfite abantu bareke kwikanga no kubabara rwose pe kandi n'abayirwaye kanseri n'abakurwamo za matrisi nabo ni abantu ibyo si ibintu bitangaje mutesi byamugeraho ariko n'icyo kibazo gihari ntako kabuye Pastor ari umuntu ushobora kwibaza inaha ntago bishobora kuvurwa ko bisaba ko mujya muri Kenya n'izo expenses ari nyinshi cyane mwaba mwaragerageje naba ashobora kwibaza wenda cyangwa akabana kurangira ariko umuganga w'ina habaye hari uwandangira yabageze neza okay hari uwandangira yabageze neza rwose nta kibazo nicyo gisubizo natanga reka duse nk'abagana ku musozo ikiganiro cyabaye nk'ikiba kirekire kuko nyine ni byinshi byo kuganira byari bihari ariko reka nsoze kuri kino kibazo kimwe cyangwa iyo foto se wowe dogiteri uzi kureba yerekana iki iyihe iyi ngiyi ni kakabuye n'ubundi yama ntuzabi karimo rwose garagaragara rwose ako kabuye ngaka mwasatani rwose ari kubiteka za ngaka rwose amafoto ngaya rwose ababizi nyine tuba turi kuyibona Pastor muri ibi bihe byose waciyemo niki kintu cyakubabaje kurusha ibindi ikintu kimwe ku isi kibabaza nko kubura uwo wakundaga nicyo kimburiya niwo mubabaro okay si cyo cya mbere kibabaza ariko ndumva iyo wapfushije nta kindi kintu gishobora kuza hejuru yabyo ibindi byose biza munsi yabyo niwo mubabaro nyine kumva ubuze akora none ukavuga uti ni inzira ya twese Imana yisubije uwayo ibi byose byakwishije iki wigiyemo iki ya duhora twiga nigiyemo ko isaha iyo ariyo yose nanjye nataha bidasabye ko ndwaye kandi n'undi wese yataha nize ko Imana
isomo rikomeye nize ko Imana yaguha kubw'urukundo rwayo kandi yanakwambura kubw'urukundo rwayo. Kandi nanone harutse gusoma buri munsi Imana ihora itwiyereka mu rundi ruhande. Mfite icyigisho gishya mfite kivuga ngo ikiriyo cya Yozefu. Mperutse kureba ukuntu Imana yemeye ko Yakobo ajya ku kiriyo cya Yozefu. Yakobo yarize amarira kandi umwana agihari. Yerekana ikanzu aravuga ati ngiyi mfite ibimenyetso bituma ndira dore n'amaraso. Aya ni amaraso ye kandi arayi ntabwo. Ararira abasaza baza kumuyagira, abakecuru, abasenga, abagira gute baza uko ibintu bikorwa byose umuntu yapfuye. Barabikoze kwa Yakobo. Indirimbo wenda z'ubu dufite ubu. Izo barafite igihe zararirimbwa, araruhutse inshuti ya Yesu. Mbega inkuru, wa nkuru uteye ubwoba. Kuki wabyemeye, urumva iminsi yawe hano mu isi irarangiye, ibyo bintu byose barabiririmba, ikiriyo kiraba. Imana irabyemera. Noneho umwana witwa Vedaste waririmbye ngo niwe wenyine gusa uzi gukunda. Waherutse kuririmba indirimbo. Ari no mu Buhinde nawe ari kwifuza. Ndamukunda cyane, Imana imurengere. Icyo ni kimwe mu bisobanuro. Mu gisobanuro cy'ubuzima rega iyo bitameze neza ejo bimeze nabi n'uruhererekane rw'ibyiza nibi utari muzima barwaye nta nyine nguko. Ariko Yesu arahari ararimba aravuga ngo iyo Uwiteka ahishurira Yakobo yuko Yosefu akiriho akiri muzima atapfuye, Yakobo ngo yari kujya kumushaka akamukura mu rwobo akamuzana mu rugo, yarangiza agashima Imana ko imugire neza imuhaye umwana we. Ngo ariko kuko Imana idatekereza nk'abantu ngo yabonye ko kuguma mu kiriyo kwa kubabara akajya ku kiriyo akarira nk'uwapfushije ntacyo biri bumutware kuruta ko Yosefu yaza ariko igitondo kimwe bakazicwa n'inzara. Ararimba ngo nta rubanza ngo ufiteho mwami Imana, uko wangenje kose ndabigushimiye, uzi icyo uzabimaza mu myaka iri imbere. Ngo ibintu byose ntago Imana ibivuga, hari n'ibyo ibona ko ari byo bikwiriye kuri twe. So rero ikiriyo cya Yosefu cyangije ikintu gikomeye cyane. Kujya ku kiriyo ukarara nk'uwapfushije, bakakuyagira bakakuvuga nk'umuntu wa nyine wapfushije. None yavuze n'amagambo akomeye. Ikintu cyakozwe ni iki? Imana yaramurinze ko atari bwicwe n'umubabaro, ariko kuko yari ifite ikizabimaza ibyiri gukora, yari ifite ikizabimaza mu minsi iri imbere. So rero ibintu byose Imana ikora ibifite ikizabimaza mu minsi iri imbere. Naje gusanga umuntu ajya ku kiriyo cy'ikanzu n'amaraso y'intama kandi undi ntaho yagiye, ahubwo ari sisiteme y'Imana iri guhinduka. Ubwo mvuganye n'abanyamwuka mu rurimi twumva. Pastor dusoza, kino kibazo nashatse kugitangiriraho ariko uko kije nyine ngo mugosoze ariko anyisorezeho. Ninjiramo hano hari ibintu ntabonye kandi kera nabonaga n'abantu bazi wawe babonaga. Hari amafoto ntabonye amanitse, harimo amafoto ya nyakwigendera. Icya kabiri nabonye impeta. Nabonye impeta, ntabwo ndi buze kugaruka kuri uriya muzungu bavuze hariya, ariko ndi buze kwibariza iby'impeta. Kuba nta foto ya nyakwigendera Rusagara ikimanitse muri iyi nzu byaba ari ikimenyetso cyo gukira cyangwa no kwivura. Ndashaka ko ari ukurinda imitima ya bamwe mu bagifite ibikomere bibisi, kandi wenda nanjye ndimo. Ariko nyakwigendera ntago ari uwo ku bikuta, n'uwo mu mutima. Si ngombwa ngo ifoto ye bihari, kuko ahantu henshi ngenda mpura n'ibituma mwibuka. Afite inzibutso nyinshi cyane mu buzima bwanjye, bidasabye ko amafoto yamanikwa hano. Kuba atamanitse hano ntibivuze ko hatari ahandi ari. Ubu ari aho agomba kuba mu cyubahiro cye kandi kimukwiriye. Ariko ifoto ye nyirizina ikomeye imanitse ku gikuta cy'umutima wanjye. Yeah.
nari nkomoje no kuri iyo mita nziza wambaye rwose cyabo ibintu by'imeta wabyoye wa mwana nge ndi meta none nari mwenge mbaho ntambaye impeta kandi ngiyimaze igihe yabimaze umunsi umwe yabimaze imyaka ibi ni ibisanzwe impeta ni umurimbo uwo ni umurimbo okay niko akunda nyine umuntu wabaye burugumestri iwe hatabura ikote ni intoki zambaye impeta nyine zitabura impeta abari kuvuga ko hari umuzungu pastor ngo hari umuzungu rwose ugiye kugutwara muri wese ariko narumva ngo muri Amerika cyaje ibintu byihoreye bobo twirangiriza ikiganiro iyo bintu reka twirangiriza ikiganiro nta wamenya ibintu byose mujye mureka tubihigiye igihe nicyo gisobanura ukuri ugira ngo wahura uvuga uti oya barambeshyera bagira gute bihigiye igihe kizasobanura umuzungu cyaje gisobanura umwirabura cyaje gisobanure ko ntanawe Pastor ndagushimiye cyane ku mwanya mwiza utari muto n'ikiganiro cyiza tugiranye kandi nanjye vanga ukomera ariko harakomeye yewe ahubwo abantu badakomeye bazo bakomeze uretse ko hari nabakomereye muri kino kiganiro kandi tukwifuriza gukira ndetse no Imana providing cyangwa sitange ushobozi bwo kugira ngo ibi byose bibe covered izi miliyoni zose ziri kubura kugira ngo ubuzima bwanjye ubuzima bwawe bwongere kuba buzima Imana igira ikikora ndumva ari hano twasoreza ariko ndaguha umwanya w'isengesho n'ubutumwa watanga bwanyu muri kino kiganiro dusoza urakoze cyane Imana iguhe umugisha mwinshi cyane ubutumwa natanga no gushimira abanyarwanda muri rusange uburyo bahagararanye nanjye muri ibi bihe bakanyereka ubuvandimwe bakanyereka ubumuntu Imana ibahe umugisha Sosiyete ya Diaspora namwe ndabashimiye Imana ibahe umugisha umuntu wese uhagaranye nanjye muri ibi bihe Imana imuhe umugisha amagambo yo kunkomeza amagambo yo kunyereka ko nkiri umuntu wanyu kutantererana wenda nakoze amakosa cyangwa nagize ibyago mukakomeza kumba hafi mwanyeretse ko mu nkunda mubasha kunyihanganira Imana ibahe umugisha kandi ibi bihe byose binyuzemo n'ibyatambutse n'ibizaza mbasabye ko mwampa imbabazi zimwe n'igishije z'amaraso zimwe Kristo yaduhaye z'igihe cyose umuntu wababaye umuntu wumvisha akomeretse uwo ari we wese aherere yose ku isi musabye imbabazi cyo nifuza no kugendana n'abantu neza tukakundana urukundo nyarwo rutagira imbogamizi kandi mukomeze kunsengera kugira ngo mubisha nkureho amaboko isengesho ryanyu ndarikeneye banyamasengesho musengera ntazi nabonzi mukomeze kunsengera abankunda mukomeze kumba bugufi no kundwanira ishyaka kandi ndifuza kubasaba iki kintu simba remerere nabonye akantu nimba rako mu ntambara ngo we mu Buyapani niba ari yahehe umwana ahetse umuvandimwe we yapfuye umusirikare umwe araza aramubwira ati uwo muvandimwe uhetse ko yapfuye wamuteretse hasi ubwo nta kuvuna aramubwiye ngo uwo muntu uhetse ko akuvuna kandi yapfuye wamuteretse hasi aramusubiza ngo ntabwo aremereye ni umuvandimwe wanjye ndasaba abantu mbereye umuvandimwe muri Kristo Yesu cyangwa mbereye umuvandimwe mu buryo bw'ubumuntu ko ntabaremerera ntimuntereka hasi ndi umuvandimwe wanjye umuvandimwe wanyu ariko abona aremerera abo ndemereye ndabinginze mu ntereke hasi ntago naje ku isi ngo mbe ndemerere mbe umutwaro w'umuntu uwo ari we wese nk'uko Pawulo yabivuze uwumva muremereye rwose abitereka hasi avuga ati no ibintu byawe bya buri munsi by'ibyago n'amakuba birakabije ni uburenganzira bwe hanyuma abantu tutumva ibintu kimwe namwe ndabumva ntabwo ari itegeko ngo numve ibintu nk'uko abantu bose babyumva nta nubwo ari itegeko ngo abantu bumve ibintu nk'uko mbyumva oya buri wese afite uburenganzira bwo gutambutsa ibitekerezo bye uko abyumva so rero mwese ariko hirya y'ibyo bintu byose turi abantu turi abanyarwanda turi abana b'Imana tukomeze kuva indimwe hanyuma abo ntaremereye namwe Imana ikomeze kubampera umugisha kandi umuntu ikiganiro cyakomerekeje nawe
yongera tubabarire ntago aricyo kiba cyatuzanye ndashimira Bobo cyane na Imana iguha umugisha ubaye utankunda ibyo ntiwanabyerekana ntiwanabivuga ntiwanabirebaho kandi ntibazababeshye dushobora kubyereka abantu ibihumbi icumi cyangwa bitatu cyangwa bibiri hagaturukamo umuntu umwe gusa Imana ikoresha igitangaza so ibyo Mutesi ashoboye gukora arabikora ibyo adashoboye akabirekera Imana Imana niyo yaremye abantu kandi n'izi ibyo yamariye abantu n'izi imitima yahaye abantu nkuko Imana ijye inkoreramo abantu bamwe bakarya abandi bakambara uyu munsi hakaba hari abana bari kwiga kubw'ibikorwa Imana yakoreye muri gira neza niko Imana ishobora gukoresha n'abandi ibi byose bikarangira byarashobokaga ko Imana yankiza ntagiye kwiseta ibyo ni ibintu byashobokaga ariko muganga nawe ikimutunze nuko indwara ziriho ku isi biranashoboka ko Imana yankiza banambaze kuko abaganga nabo n'ubwenge bafite n'ubw'Imana Imana kuba Imana isezerano mfite nuko Imana imbwira ko inkijije iryo ni ryo sezerano Imana yampaye uburyo inkijijemo rero ntago ibumbwira birashoboka ko yankiza mbazwe biranashoboka ko yankiza ntabazwe biranashoboka ko nanabagwa nkagwa kwiseta ngataha ibyo nabyo ni ugukira Imana ivuga mu buryo bwinshi bukomeye ibintu byose ko ari bitatu twitegure ko bishobora kuba kuko abagiye kwiseta bose ntibagarutse hari igihe ujyaho bo mwajyanyeho bagapfa uho kabaho ane igihe ujyaho ugapfa abandi bakabaho turi ku isi nk'abatazahituraho turabona bari kuyinyuraho iwacu ni mu ijuru no dutegereje umukiza akazava ariko twongerewe igihe cyo kubaho byaba byiza byaba biryoshye nanjye nakwishimira kuzakomeza kubona ubwiza bwanyu n'ubwabo nabyaye n'ubwabo nabyariye muri iri vugabutumwa byose byambera byiza so rero dukomeze gusenga igisubizo kizava mu masengesho yacu tuzacyakira Imana iguha umugisha mwinshi cyane kandi dukomeze gukomera byago n'amakuba urupfu Yesu yarugize irembo ariko yarwambuye urubori nkomeje kwihanganisha abakinnyi n'abafana b'ikipe ya APR uzo umutoza yitabye Imana yarapfuye so rero dukomeze kwihangana kubera iki bigarutse turi mu kiganiro cy'iyobokamana cyane tutari mu bintu by'imipira urusanzwe urumufana mu gihe cy'ibyago ntago bisaba iyobokamana bisaba ubumuntu mu gihe cy'ibyago ntibisaba iyobokamana bisaba ubumuntu kandi ikindi kuba ndi umufana wa APR nshobora kutaba umufana nkaba umukunzi wayo warenze ubufana wagize nyine yego ndi umukunzi wayo ntabwo ndi umufana umufana gufana watsinze watsindwa akagenda umukunzi ahoraho iteka ryose niyo ntaba umwe muri abo ndi umunyarwanda ndi umuntu ubasha kumva abandi bantu sinaperi gusa n'umuntu wese wagize ibyago muri rusange mbashe kumwihanganisha nihanganisha n'abanyarwanda muri rusange cyane cyane jenoside yakorewe abatutsi mu gihumbi kimwe 1994 ku nshuro ya 30 dukomeze gukomera imitima turi mu bihe bitoroshye ariko ibyakubayeho ntibikubuze kubaho kuko umwanzi abizana yagira ngo utabaho cyangwa nunabaho ubeho ubabaye ariko Imana ikuremera ibyishimo wishimire mu mwami Imana iduhana umugisha twasenga Data mu izina rya Yesu Kristo turagushimiye icyubahiro ni cyawe bere mwese abagutegereje bose n'ubugingo bwo gushaka tugushimiye iki kiganiro mbere ya byose ndasenze kugira ngo wihanganishe umuntu wese uri guca mu byago n'amakuba mu ntambara muri ibi bihe hari buto wakandaho agaseka akaryama agasinzira Mana ndakwinginze kugira ngo ubuntu bwawe bubane natwe ukomeze kudufasha muri byose kuko uri umwami tugusenze mu izina rya Yesu Kristo Amen.